Le président de la République démocratique du Congo, Félix Tshisekedi, est à Pékin dans le cadre de sa première visite d'État en Chine. Il a été accueilli vendredi par une aide d'honneur avant d'entamer des réunions avec son homologue chinois Xi Jinping et le Premier ministre Li Qiang. Au menu de cette rencontre, redéfinir la relation sino-congolaise, la Chine étant un investisseur majeur en RDC, où la puissance asiatique domine la très lucrative industrie minière. Et nous nous réjouissons de voir aujourd'hui, à l'heure d'entamer le second demi-siècle de ces relations, nous avons exprimé de part et d'autre la volonté d'accroître davantage notre coopération par des partenariats gagnant-gagnant et qui seront bénéfiques, comme le dit le terme, pour nos deux pays et nos deux peuples. S'adressant au journaliste chinois Eric Nindou Kibambe, un haut responsable congolais a indiqué que les pourparlers de renégociation minière se sont déroulés à merveille, la partie congolaise espérant un accord d'ici la fin de l'année. Radio Bumwe uyu munsi turi ku wa gatandatu tariki 27 z'ukwezi kwa gatanu umwaka ni 2023 tukaba twinjiye muri studio za Radio Bumwe turi kumwe n'umutumirwa akaba ari we Bwana Savio. Bwana Savio, mwamukumva ngo musuhuze abakunzi ba Radio Bumwe, musuhuze abanyarwanda ndetse musuhuze nabo bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda haba mu karere ndetse n'ahandi hose ku isi. Turabumva Bwana François mutuye mungu na mu muratumva. Turabumva gatanu kuri gatanu. Murakoze cyane, ndabashimiye kuba mwongeye kunumira kugira ngo tutaramane kuri uyu mugoroba, tuganirize Abanyarwanda, tuganirize cyane cyane abari mu Rwanda. Nibo navuga ko bagerageza kumva Radio Bumwe nubwo bari ku ngoyi bwose ya kaga, ariko bakagerageza bakayumva. Kandi tuhuze nabo muri diaspora, nabo bakurikira Radio Bumwe, tuhuze nabo mu biyaga bigari hose i Burundi no muri Congo n'ahandi henshi. Burya Bwana François, abenshi barayumva kandi bakurikira ibiganiro bitambuka kuri Radio Bumwe. Kandi tuhuze nabo mfatanyije muri studio, nkaba nizera ko turi kugirana ikiganiro cyiza. Bwana François, urakoze. Murakoze cyane Bwana Savio. Banyarwanda, banyarwandakazi, nkuko bisanzwe rero ninjye François mutuye mu turibuze kubana muri iki kiganiro. Nkaba nateguye umunsi ingingo zigera kuri eshatu n'ubundi kandi nazo zigenda zisa nk'aho zirebana n'umutekano mu karere k'ibiyaga bigari, aho turimo turavuga intambara zo muri Congo zatejwe n'ubushotoranyi bwa Paul Kagame na system cyangwa n'agatsiko kiwe, kuko ntabwo dushobora kuvuga ko ari u Rwanda rutera Congo. Mu by'ukuri turabizi ko ari Kagame n'agatsiko bafatanyije ndetse n'abaza mafia zimushora muri Congo kugira ngo ajye kuzibira amabuye ya Congo. Turibuze kureba ubushotoranyi bukomeje kuvugwa ku Burundi, aho Kigali igomeje gushinja ingabo z'Abarundi ngo zaba zitoza FDR na za Nyatura bakabaha n'ibikoresho. Ariko mu by'ukuri ikibazo gihari ni uko sentire yashyizweho ingabo z'Abarundi ariyo iva muri Sake ukagera za Kibirwe hari ukazamuka za Kicanga, ariyo nzira Kagame yashobora kunyuramo yerekeza i Rubaya muri wabo wa za Korta. Korta yo ku isi yose iva hariya i Rubaya. Bakaba barashyize ingabo z'u Burundi mu byo bise muri ziriya ngabo zaje muri EAC. Mu by'ukuri Kagame akaba yabuze ukuntu ya traversa ngo yambuke urwo rukuta rw'ingabo z'Abarundi noneho ajye kwicukurira. Ukabona ko kuvuga ngo batoza FDL cyangwa batoza za Nyatura kazana n'ibikoresho ni pretext barimo gushaka kugira ngo bazatake ingabo z'u Burundi. Nko mu cyumweru cyashize barabigerageje,
ariko mu by'ukuri ingabo z'ubundi zabaye maso ziburizamo ibitero byari bikomeye, bari batatse ku cyumweru ndetse no kuwa mbere mu gitondo. Ariko ingabo z'Uburundi zirabizi neza ko RDF Kagame azabiyenzaho, kuko na bya bintu byo kuva muri 2015 biracyakururana na n'uyu munsi wa none. Turi buze kureba ku bijyanye n'urugendo rwa Felix Tshilombo, akaba akomeje uruzinduko rw'akazi visite ofisiyeri mu gihugu cy'Ubushinwa. Aka akaba yarageze mu Bushinwa nyuma y'aho Ubushinwa bumaze kugeza cyangwa kuderivura intwaro Kongo yaguze. Turabizi twese ko Fachi yatumije intwaro za miliyari 5 y'amadolari mu Bushinwa kugira ngo ashobore kwikiza ubukubaganyi bwa Paul Kagame. Nyuma y'uko nka za drone mwabonye i Kinshasa, ni drone zikomeye cyane ziteye ubwoba, nkeka ko Kigali batakiryama ari abajenerali. Ntabwo nkeka ko abantu bitaba murokore cyangwa abantu bitaba Mubarak ba Kagame bariya bose ndetse na Kagame bakiryama ngo basinzire bumvishije ko umugabo yibitseho drone kabuhariwe mu ntambara za CH4 Kira. Izo kaba ari drone ziteye ubwoba cyane, kuko ni drone zifite precision, zitwara za misile kandi zifite ubushobozi buteye ubwoba na tekinoloji iteye ubwoba, ku buryo udashobora no kuzitegeta ko ziri mu kirere cyawe. Bikaba byumvikana ko abo mu gatsiko badafite umutekano. Bwana Savio, ngira ngo dutangirire ku rugendo rwa Fachi mu Bushinwa, aho yakiranywe rwose ikaze n'ibyishimo byinshi. Bimugenza turabizi, akaba agiye kubwira Ubushinwa ko rwose bagomba gusubiranamo amasezerano bwari bwaragiranye na Kabila. Kabila yagize gutya asinya amasezerano we yishakiramo ruswa ziwe, ubundi ashyirishamo igihugu cya Congo. Faca afashe ubutegetsi aravuga ati no way, ushaka utunze bwa Congo tugomba kwinjira muri diru cyangwa muri cooperation ganyaganya. Wunguke nanjye nunguke, mwunguke Abashinwa bunguke n'Abakongomani bunguke, Abanyamerika bunguke n'Abakongomani bunguke, Abanyaburayi bunguke n'Abakongomani bunguke. Ariko ukabona ko Abashinwa bemeye ko bazongera gusubiramo ayo masezerano bari bagiranye. Ariko bikaba ni nyuma y'uko Fachi atumije intwaro za miliyari 5 zose, zimwe zikaba zatangiye kugera i Kinshasa. Akaba ariho bumvishije ko Kigali batangiye kuvugishwa cyane, kuko Kagame arabizi neza, afite intelligence, arazi ko izo ayo mariya ma drone n'iziriya ndege byose baguze n'ibintu bidasanzwe, imbunda n'amaguru n'ibikoresho bagura. Mu by'ukuri ntabwo tubona ko RDF yazakandiraho, kuko ufaciwe intambara yimuriye mu kirere, kandi umuntu bita Kagame na RDF intambara niyimukira mu kirere, ntabwo nkeka ko ubwa za ntambara zabo zo ku butaka zo gukora ama operasiyo spesiyale ntacyo zizaba zikibamariye. Bwana Savio, iki kibazo uru ruzinduko rwa Faci mu IPK mu Bushinwa nyuma y'iminsi ibiri itatu gusa, Ubushinwa bugejeje intwaro Kongo yatumijeyo za drone CH4 Kira, urabivugaho iki? Ko wabonye ukuntu bamwakiranye urugwiro rwose nk'umuntu ukomeye w'umunyacyubahiro, biriya bintu wabibonye gute? Wabifashe gute? Bwana François, urakoze cyane kubw'iyo introduction ukoze y'uruzinduko rwa Fachi mu Bushinwa. Niyo n'amasezerano yari yarabayeho bwa Kabila, byose ubisobanuye neza. Uruzinduko rwa Fachi rero mu Bushinwa ni uruzinduko mu by'ukuri navuga ko ari mu bintu bimwe bisa naho mbese bijegeza kaga iyo abona nka biriya birimo biba. Ugenda avuga kaga cyane kubera ko Fachi niwe mu perezida wa mbere ushoboye guhangara kaga akamuha gasopu kandi akayimuha anamubwira kandi yarangiza akabishyira mu bikorwa. Ntabwo ari amagambo. Urumva kaga yafataga ibintu byose by'abandi ba perezida bagiye akanga
basanzwe urabizi ukuntu yakangaga abo muri Tanzania nka Kikwete, urabizi ukuntu n'uyu musaza na wa mugaragura, ariko n'umusaza witonda cyane Museveni n'abandi n'abandi, urabizi ukuntu yatukanye nabo muri Afrika side, ariko Faki yamuhaye gasopo, iyo uzana urazana igitutsi nabo bakakwishyura, uravuga icyo uvuga bakakubwira bati stop. Rero uru ruzinduko rwa Faki mu Bushinwa kandi rubaye nyuma y'aho baderivuye intwaro Faki yaguze mu Bushinwa nk'uko wabisobanuye, ni ibintu byo kwereka kaga ngo nta mikino irimo hariya muri biriya bintu amaze igihe arimo gukora hariya. Baravuga ngo uwicishije intwari ukwahora kumanitse, kaga we yabonye ibyabaye mbere ku bwa Kabila uko yigiraga muri Kongo agakora ibyo ashaka, akajyayo akica abantu, akajyayo akayoranduza ari ukuyora amabuye y'agaciro kubera ko ntabwo yabaga yayaguze. Sinzi niba kaga hari umuntu wava ahandi ngo aze yinjire mu Rwanda hariya ajye muri Kiviriya irimo gazi metana ashyiremo ntuza itiyo atangira bome ajyane ngo amwemere, cyangwa se ngo ajye mu Rwanda hariya agire ikintu yahavana yakora ngo amwemere. Rero kaga ni ikingufu mu by'ukuri cyabigize umwuga, ariko Faki niwe mu perezida uje akamuha gasopo, kandi iyo bintu Bwana Francois abitesheje agaciro igihugu cyacu. Urumva rero uruzinduko rwa Faki mu Bushinwa, nawe ubibona ukuntu perezida w'Ubushinwa na delegasiyo ye ukuntu babakiriye, ukamureba ukuntu yarariyo n'uburyo wabibonye hariya kuri ntuza iriya babakira imbere ya ntuza ya y'inteko nako y'ibiro aho bakunda gukorera imihango yabo, ni ibintu bikwereka ko Faki afite icyubahiro cyane, yubashwe cyane, bamwubaha cyane, kandi ahantu agiye hose muri iki gihe niba ugenda ukurikira ahantu Faki yagiye baramwubaha, bakamuha icyubahiro kimwe kidasanzwe. Ibyo rero hari ikintu bikwereka Bwana Frank, buryo iyo uri umuperezida usuzuguritse ugera n'igihe naho udashobora kujya ngo bakwakirane icyubahiro. Byagiye biba niba warakurikiye igihe kaga yazaga mu nama hano muri Amerika akabura n'umwakira, ahubwo Profeseri Kambanda niwe wavuze neza ngo aho kwakira kaga ngo bakiriye umurambo, avuga ngo uriya uzakoresheje avuga uriya musaza wo muri Kameruni. Urumva ibyo ni ibintu bikwereka ko iyo wageze igihe cyo kuexpira nk'ikintu cyose gishaje kitagifite agaciro cyangwa se kibonamo agaciro ntako cyari gifite kikiri kizima, niko umera nk'uko kaga aho agiye ubu ngubu. Uwo asigaje ahantu hamwe agenda asa naho arimo kujya guhunahuna bimwe ya mvugo bakoresheje bavuga ngo abantu barajya hanze bajya guhunahuna, ubu ngubu nibo barimo bagenda bajya guhunahuna we n'agatsiko ke. Ahantu ajya ni hamwe gusa, arajya muri ntuza muri Qatar, akajya hariya muri West Africa ruguru iyo ngiyo, aho agenda ajya gutanga amafaranga kugira ngo bamwitirire imihanda byibuze rero Faki biriya ubona n'ahantu hose urabizi Francois uramukurikira cyane, umukurikira aho yagiye hose bamwakira n'icyubahiro kidasanzwe, nibyo wabonye hariya mu Bushinwa. Iyo ni signo cyangwa se sinyari yo guha kaga ngo ishyamba si rya rindi, ibintu byarahindutse, ibintu byarahindutse. Izo mbunda baderivuye muri Congo ni ibyerekana ngo nabo ubwabo barabizi ko ari mu bibazo, n'umuturanyi w'umusazi, n'umuturanyi wa muterorije, n'umuturanyi wa mwiciye abantu, n'umuturanyi gikomeje ku n'igisambo cy'ingufu gikomeje kumwiba.
ibyo rero ndimo ndabivuga bwana François n'abanyarwanda batwumva ntituzajye burya ngo ukiri ibibembe arabirata niba ari cyangwa indwara ukiri indwara arayirata niba dushaka gukira indwara u Rwanda rurwaye nitubivuge kandi tubivuge nk'uko bimeze abanyarwanda ikibazo gihari baca ku ruhande ibintu bakabisigirira bakabigira batya badashaka kugira ngo berekane ko hari ikibazo ikibazo ntabwo ari abanyarwanda ikibazo cy'u Rwanda u Rwanda ruri mu bibazo biterwa n'akaga no kugira isura mbi no gusiga abanyarwanda imbyiro ntabwo abanyarwanda dukwiriye kuba dufite kiriya kibazo zizi mbyiro ibibazo biterwa n'akaga ni uko twese tugomba gushyira hamwe tugavanaho ikibazo u Rwanda rukongera rukagira icyubahiro cyabo naba mpagarariye aho ngaho bwana Francois ahubwo ukiri aho ngaho uri ku Kagame yihererana urubyiruko akarubwira ko table d'honneur rwose ngo n'abantu arabahirika cyangwa ngo rwose ngo niye ngo arayirwanirira paci yamutwaye table d'honneur buriya Kagame iyo yicaye mu rugwiro akareba uburyo faci barimo kwakirwa ahantu hose nk'amata y'abageni kandi mu gihe nongere mbisubiremo narababwiye nti Kongo ubu ngubu ni umukobwa mwiza Kongo ni urugo rufite abakobwa beza cyane isi yose irimo kujya kurambagizamo aho nagereranyije abakobwa beza batandukanye barimo ba iraniyumu barimo ba diyama barimo ba gorde barimo ba kobalte barimo ba koruta barimo ba ribuyu barimo ba muvura barimo za gazi na peteroli urumva faca afite urugo rwuzuye abakobwa beza kandi isi yose igomba kurambagizamo Kagame yicaye mu rugwiro akabona faci atambuka kuri red carpet mu Bushinwa ubonye ukuntu bamwakiranye bamakiye nk'umwami nk'amata y'abashyitsi biratanga iyihe reflection mu gatsiko n'abagashyigikiye n'izo ntore ni iki babibabwiraho kugira ngo babone ko burya nk'uko yajya mbabwira nti Kagame twaramurongutse dusanga burya ari icyuka uretse iterabwoba nta kindi kintu afite ahagaririyeho kandi mu by'ukuri yubakiye ibintu ku musenyi bya maonesho byo gutinyisha abantu kubeshya abantu ariho abazungu bajya bavuga ngo ibiburiya byose ntabwo aba ari zahabu urumva bwana François ikibazo intore za kaga keretse abafite wenda miopi mu maso batabona nuko batava kuntuza kwizima ni nka rya bindi bavuga ngo gusigara ku ruhu inkara ariwe kera nka cya kirombe biriya ni ibintu byagombye kubereka cyangwa se bikabaha icyitegererezo cy'uko umuntu wabo nubwo uriya nk'uko General Rusagara yabivuze ngo our guy is finished ni ukuvuga ngo the guy is finished nicyo bisobanura uwo urebye ukareba icyubahiro navuga muri bya bihe nk'uko wavuze igihe yigishaga abana ndoza ari ukubigisha igihe yabwiraga urubyiruko ko bagomba guharanira table d'honneur ariko icyitegererezo yabahaye uburyo bagomba kwiharanira yarabicuritse none se urubyiruko rwamuvanaho isomo ki isomo bwana François wambwira ibyo arimo gukora urubyiruko rubona iyo table d'honneur aba urubyiruko rwayimwigiraho rute table d'honneur niyo kujya guhohotera cyangwa se kujya guteroriza abaturanyi table d'honneur se niyo kujya kwica abanyarwanda ubasanga mu mahanga ukora ziriya ntuza nk'uko kiriya gitabo cya Mikayirarunga kivuga table d'honneur se niyo kwicisha abanyarwanda inzara table d'honneur se niyo gusiga abanyarwanda bari mu biriya biza byinshi abantu wowe ukura intege ukajya mu ntuza kuri gukata keke no ibi byose n'ibindi byose table d'honneur se yo gufunga abantu ababyeyi badafite n'icyo bagutwaye nka ba idama table d'honneur se yo gufata abantu z'aba ba karasira umuntu karasira se atwaye iki
n'abandi benshi cyane bafunze n'abandi benshi b'abanyapolitiki bayingabire bavuga ibyo ntabwo ariyo table d'honneur kaga we agira kanwa bwana François kaga agira kanwa ariko ikibazo ntabwo nshatse gukoresha iri jambo reka ndibike wenda ntabwo ari kuyikoresha kuri radiyo kamera afite akanwa akanwa gasohokamo ibintu bitari mu by'ukuri bisobanura icyo yavuze urubyiruko rw'u Rwanda François dufite abana dufite abanyarwanda abanyarwanda ni abantu bafite ubwenge cyane dushatse gukora ibintu dufite umuyobozi mwiza watuyobora neza twakora ibintu bihambaye dufitemo abarimo guhohoterwa none aha ngaha wenda mvugeho ijambo rimwe ariko wenda turi buze kugira abarimo guhohoterwa muri Malawi abo yoherejeyo inoza intore ze kujya guhungeta no gutesha umutwe ni ukubera ishyari rye kubera ko bari bariho neza bacuruje bakakora bari bameze neza ikibazo agira ni ishyari n'inda yamurenze idahaga ntabwo ahaga yumva igihe cyose umunyarwanda aho ari yamukenesha wakumva ko aribyo bizamuha kuba ku butegetsi kugera iheru abanyarwanda bakwiriye kumenya ko ibyo bintu byose kaga arimo akora intore ko zaba zimeze kose keretse utagira umutima muntu ariko ejo wa mugani wawukunda kubivuga hari urubanza kandi urwo rubanza buri wese ruzamugiraho ingaruka rero biriya faci bigaragara biri ukuntu yakiriwe n'ukuntu agenda yakirwa n'ahandi henshi cyane ufashe iriya foto ushatse wanayerekana gato wenda uzo kuyerekana uke ukareba ukuntu faci yakiriwe mu Bushinwa ukareba abashinwa ukuntu bose barimo bamureba n'ukuntu bamwakiriye sinzi ko intore zabibona zikavuga ngo ni ibintu mu by'ukuri kaga wenda cyangwa se nazo ubwazo zakumva ko zifite umutima hamwe noneho bikaba bamaze kuderivura n'izo mbunda zikomeye cyane ukiri aho hantu nta murongo uciye mu ijambo Kagame nawe table d'honneur asigaye irebera iyo ngiyo kure erega impamvu ayirebera kure nta yindi impamvu table d'honneur ayirebera kure ni iyo umaze kurenga wa murongo utukura yajyaga avuga burya yavugaga umurongo utukura njyewe narabirebaga ngaseka cyane navugaga ni umurongo utukura nta wundi uzawurenga ni kaga uzawirengera kandi na nubwo byatinze kabiri arawurenga iriya table d'honneur njye nigeze kuvuga kuri radiyo imwe itahuka ku kintu kijyanye na n'igihe kaga namubonaga nkabona akomeje akagenda yerekeza mu cyerekezo yari arimo agahereza abanyarwanda mu by'ukuri umutekano akabahereza freedom akabahereza kwishyira bakizana akabahereza byose kaga icyubahiro cye yari agifite ntaho kigiye ariko ngo akabaye icwende n'ikoga ngo niyo koze ntigacya ikibazo rero we yashyize imbere inda iyo table d'honneur arayibagirwa ntiyareba atangira kwirebera amafaranga ajya mu bintu bya niba nabyita ko mbese nabyita ko n'ububandi n'ububandi bwitwaje intwaro niko nabyita kandi reka nkwibutsa ikindi kintu kimwe bwana Frank wubuke akantu ikintu faci yakoreye kaga ariko kaga ntakirebemo nk'ubumwe faci yashakaga yamuhaye Rwanda Air gukora muri Congo rwose furire mu buryo bwose yasuye amuhereza noneho no kuba iyo ganyaganya yabaho bagakorana rwose mu bucuruzi bw'amabuye y'agaciro rwose akayageraho nk'uko abishaka nta kintu faci atakoze bwana François niba ubyibuka nawe turabyibukiranya ejo bundi ntabwo ari kera cyane yamuhaye ibintu byose bishoboka byo kugira ngo umubano wabo ukomere ariko kaga we nta umuntu wabaye umubandi umuntu wabaye umuntu ukora ibintu ku giti cye uko abishaka akagenda akiba ntabwo burya bakubwira ko ngo
ingeso ikikanyira yo yapfuye niko bavuga naho ubundi biriya byari ibintu byiza cyane indege ziri muri Congo zikora zinjiza burya ikibazo cya kaga iyo umuhaye urutoki atwara ukuboko kose we Rwanda Air nta kindi yazikoresheje uretse kujya gutangira nka biriya bya bariya bafatiye Kinshasa Rwanda yaragenda ikagenda ijyanye za special forces kujya muri Congo urumva ntabwo ari byo rero biriya uzanshakire Bwana Francois umuntu w'umuperezida we uwo ari we wese wabanye na kaga akamarana nawe igihe bafite umubano mwiza w'igihe kirekire uzamunshakire uhere kuri bose baturanye n'u Rwanda uhere kuri Tanzania i Burundi muri Kenya ba Uhuru bose urabyiruka byose mu byagiye byose sinshaka kubisubiramo n'i Bugande n'ahandi n'ahandi noneho turi kwafata wibuke nuza uriya wo muri Ethiopia Abi ndabyibuka rwose ahereza kaga inka nawe kandi urabyibuka ariko se byageze bite kaga yamuciye inyuma atangira gushaka kujya kumuhirika kaga rero ikibazo cye ntabwo agira isinze gye simbizi ndabivuga n'ubu hari imitekerereze nkavuga ngo ikibazo ni iki ariko noneho tugiye ku ruhande rw'icyo twariho ni ukuvuga ngo faci niwe ujya ubivuga yamutsinze mu buryo bwose bushoboka kandi aracyamutsinda muri diplomasi iyo biragaragara ko yayimuvanyemo burundu niyo tabulo deneri wavugaga yayimuciyeho sinzi nta ushobora kumwakira hano muri Amerika ntibamwakira aragenda agatangira akazi ya gutera hejuru n'icyo agiye avugaga ngo bazajye kwivanira Bwana Rusesabagina mu Rwanda kandi yaje kubikora ntawe batiriwe banajyayo ibyo rero ntabwo tabulo doneri uyihabwa cyangwa uyiharanira ukora nka biriya bintu by'ibikorwa bya kaga tabulo doneri nongere mbwire n'urubyiruko rutumva rwumva radiyo ubumwe tabulo doneri uyihabwa no kuba umuntu ufite indangagaciro z'ubumuntu ntabwo uyihabwa uri killing machine ntabwo uyihabwa uri umushotozi uri umubandi ntabwo uyihabwa ujya guteroriza abaturanyi wicisha abaturage inzara nawe uyihabwa ufite indangagaciro nka ziriya za kaga no tabure doneri iraharanirwa kandi uyiharanira ugaragaza ko mu by'ukuri ufite umubano mwiza n'abaturanyi bose bakubona mbese ufite legacy igaragara kurimo usigira ubwa abaturanyi bawe n'abaturage bawe b'igihugu cyawe n'abana wabyaye nabo mbashyiremo kubera ko iyo legacy ipfuye tabure doneri ukayigira nk'uko ahageze aha ngaha ujya n'urubyaro rwawe rwazabigiraho ingaruka Bwana Francois wambaye impagarara aho ngaho murakoze cyane aho hantu birababaje cyane kubona umuntu wambwa ni wishyize hejuru niko tuzabyita akagenda rwose mu bushorishori nk'uko bavuze ngo uko inkende igenda irushaho kuzamuka igiti ubona ko igenda irushaho kugenda igaragaza ubwambure bwayo ibi twarabibonye twabivuga mu myaka 5-7 ishize abantu ntibabibonaga ntibabyumvaga ariko abona ko batangiye kubibona Kagame kuri table d'honneur bisigaye ari amateka ubona ko asigaye ajya kugurubereza muri za Guinea muri za Gabon aho ngaho cyangwa za Togo naho ngaho ageze ubundi akajya kugurubereza muri Qatar naho wabonye ko ejo bundi bamwakirije ngira ngo boheje ro gitifu niba atari umustanteri mu kirundi burugumestre bikwereka ko mu by'ukuri bararangije kumubona bavuga bati akazi twari tugufiteho kararangiye faci yaramufayarinze mu by'ukuri ariho tuvuga ko ibi bintu byaravuzwe twabivuze abanyamvuga ngo abiringiye Kagame bazamera nka babandi wa mugani w'umunyarwanda ngo wiringira inkumi mu nzu bwa kikagutamaza Kagame yababeshye ko ari igihangange table d'honneur ngo ko ariye ariko havumbutse umuntu bita faci ayimucaho kandi faci rwose arashaka kuzamikinga shuwa ko agomba kujya ahantu atazabana ayirebesha ijisho nibyo turimo kubona
Reka noneho nkurekemo gakeya dufate ku kirahure cy'amazi cyangwa gakofi, noneho tugaruke mu gice cya kabiri tureba ku kibazo cya Kongo, intambara, imyiteguriro irarimbanyije, Kongo rwose ifite confidence, ibikoresho birimo biramanuka ku bwinshi. Baci ati njyewe nzakoresha uriya mugabo ku buryo atazongera gutekereza ukundi nabo bafatanyije. No hepfo Burundi naho kandi tukaba tubibona ko ariko bimeze, nabo arimo arahashotora cyane, bigaragara ko naho bitameze neza. Tuzaza kugaruka mu gice cya kabiri tureba ibyo bice byombi. Intambara ubona RDF iri tayari kuyinjiramo, cyane cyane ko tubona ko Kagame muri ya gahunda yatubwiye ngo u Rwanda azasiga uko yarusanze, aho ntiyabashaka kugira ngo azasiga u Rwanda ari imivu y'amaraso kw'iyi ntambara ashaka kwinjizamo Abanyarwanda, ushyize ku munzani, uretse kwicisha Abanyarwanda kuyitsinda byo rwose, keretse sinzi niba hari utabibona, kuko Kongo imererekana amasozi hasi no hejuru, ku buryo RDF itazaba ari umutamiro mwino ntambara ushobora kuzinjiramo. Urakoze Bwana François kubw'iyo asije uzanye ikibazo cya Congo. Mu by'ukuri ikibazo cya Congo nabyo nibyo twagiye tunavugaho kubyo Faki ibitego amaze gutsinda kandi no bagitsinda. Icyo nacyo ni ikibazo utanasobanura ngo uvuge impamvu Abanyarwanda abana b'u Rwanda barimo gupfira muri Congo. Nta nubwo gifite n'ibisobanuro uretse ko Kaga yafashe igihugu akakihayijakinga akagishyira mu ntuzamo kikaba kiri mu bugwate, hakaba nta institution n'imwe ikora, inteko nta ikibaho, nta kintu, nta nteko iriho, nta kintu na kimwe gikora. Ubungubu ibintu Kaga akora n'isi yose irabibona, kandi ibingibi tuvugira ahangaha biravugirwa ku maradiyo menshi cyane, biravugirwa yewe n'imiryango mpuzamahanga nayo ubwayo irabivuga. Ni ukuvuga ngo nta institution n'imwe ikora mu Rwanda. U Rwanda ruyobowe na sisiteme ya terorizmu iyobowe n'umuteroristi. Urumva rero abana b'u Rwanda barashorwa mu ntambara zidafite icyo zivuze cyangwa se icyo zigamije ku Rwanda. Kaga we arareba iriya ntuza isanduka ye agenda afite mu ntoki, agenda kode afata indege nka zingahe zimuherekeza mu gihe Abanyarwanda barimo kwicwa n'inzara, yaza akaza kugenda ahindura ngo avanyeho ngo uyu n'uyu ngo ntakora, agakubita inshyi akavuga ngo abandi ni ibifobagana biki biki, akaza agatukana kubera ko igihugu ntabwo mu by'ukuri Abanyarwanda ababonamo nk'abantu, kandi ibyo ni ibintu agenda avuga. Intambara rero muri Congo ntabwo ari intambara wavuga ko hari Umunyarwanda n'umwe ubona impamvu yayo. Rero ikindi, reka tubare ko Kongo none ahangaha tujya tubivugaho cyane nawe, wenda tubare ko Kongo nta zindi ntwaro yongereye kuzifite, ifite wenda intwaro yari isanzwe ifite mu bihe bimwe byashize, ejo bundi ahangaha igihe babakubitaga bakabahagarika no kujya muri rubaya za Skoyi zikabatwika zikabatabataba abana bagashiriramo hariya. Abanyekongo barimo baharanira igihugu cyabo kirimo kuva Faki yajyaho, nibwo bwa mbere Abanyekongo bagira ikintu cya navuga esprit yo gukunda igihugu kuruta uko bari bameze mbere. Kandi ngira ngo nawe urabizi ukuntu Kaga yagendaga na Kabarebe bagacamo bogoga rwose, bavuga ngo hariya babitaga ngo ni iki, ngo ni katanyama, ngo ni bakatanyama. Ariko
ubu ngubu ntabwo ariko bimeze, baragenda bakajya gukora bagasanga bariya banuza ba aba ariya babita mu cyari Wazalendo, abakombata wazalendo. bariya abakombata bazalendo wazalendo bagasanga bari aho ni cya gihe babateshaga inka abandi kugira ngo bagire bakazirasa bakazica. Biriya ni ibintu by'ubunyamaswa barimo bakora, rero ntabwo bakoraho ntabwo bazakoraho. Ikibazo gihari ni kimwe, ahubwo njyewe sinzi n'umusirikare waba ayoboye abasirikare bandi wabashyira mu ntambara nk'iriya. Burya Bwana Francois, hari ibihugu bigira abaturage navuga n'abasirikare baba bafite igihugu ku mutima, bakunda igihugu batitaye kuri perezida wabo bayobora, ariko ugasanga bakunda igihugu cyabo. Ukumva nk'umusirikare mukuru ngo bamuhaye misiyo ngo yo kujya gukora ibi n'ibi, akavuga ati ndabyanze, yanagerayo rwose yajya n'abasirikare ayoboye akababwira ati no, ibyo ntabwo turi burwane iyi ntambara nta mpamvu. Ntabwo kaga yabuze abamubwira bati sitopu w'abasirikare yohereza ngo bajye kurwana, ngo bamubwire batoya, niyohereza n'uwa kabiri atoya, niyohereza n'uwa gatatu. None se mu gihe abandi basirikare babonye ko umwe wari ubayoboye yanze iyo ntambara, ukamufata ukamufunga, wanamwica ukamwica, uwa kabiri nawe akabikora, abasigaye se bo bajyayo bajya kurwana iyo ntambara, niko bikeka. Niyo wagira ute bagenda bavuga bati iyi ntambara ni intambara ko abatuyobora bose badashobora kuyirwana, ntabwo iyo ntambara kaga aho ngaho niho arangirira, uretse ko n'ubundi ari mu marembera. Rero ibyo wabaza guti urabona bazakoraho, no ntabwo bazakoraho. Intambara uyirwana ufite impamvu, iki ni cyo cya mbere gituma intambara ushobora kuyirwana. Icya kabiri, uyirwana ufite sapoti y'abaturage bakuri inyuma bagushyigikiye. Nakubwiza ukuri ko kaga mu Rwanda abaturage b'u Rwanda abanyarwanda ntabwo iriya ntambara bayishaka, bayibonamo impamvu yayo. Ariko abanyekongo intambara yo kurwanya kaga bayifitemo 100%, bose bashyigikiye faci muri iyo ntambara. Ubwo ndavuga impande zombi, ku ruhande rw'u Rwanda ntabwo abaturage bashyigikiye iyo ntambara na gato, ku ruhande rwa Kongo bashyigikiye faci ko iyo ntambara agomba kurwana uko byagenda kose umuhenerezo. Impamvu yo kuyirwana abanyekongo bagomba kuyirwana kubera ko baradefanda igihugu cyabo. Kaga ntabwo wa mugani bajya babyivugira bati ntawafata santimetero n'imwe y'u Rwanda, yes ntawifite. None se Kongo barayishakamo iki? Ni ukujya kwica abana b'abanyarwanda gusa, kubasuka muri uriya muriro ngo bajye kuwuhiramo, barazira iki? Rero niyo bazaza bangana iki, ntabwo iriya ntambara bateze kuzayitsinda, kubera ko ibyo izo factors mvuze ntazihari, nta mpamvu yo kurwana iriya ntambara ihari. Kaga we arimo arayirwana kubera ko ashaka kujya muri rubaya ngo ajye kwiba. Wambwira ute ko wavuga ngo abanyarwanda bashyikiye umujura ngo nagende ajye igisambo ngo ugende kijye kugira kwaya ibintu by'abandi? Ni abanyarwanda. Ariko se Bwana Francois, ubu ngubu koko reka nkubwire, niyo mpamvu u Rwanda rugiye kuzagira usubira inyuma cyane cyane inyuma ho ibirometero nka bingahe aho rwari rugeze, kubera ibi bintu kaga arimo ashoramo u Rwanda nk'igihugu n'abanyarwanda. Naho ubundi abanyarwanda twari tumeze neza, Kongo n'u Rwanda Kongo n'abanyarwanda bari wa mugani wafaci bari brothers na sisters, nta kibazo bafitanye. Ariko ubu ngubu ibyo barimo bakora nk'ibi wumvise ngo bafite ngo stress ngo bajya kujya kuvuga amafuti, umuntu nta doctrine yo kwica abantu wambwira ko ushobora kuzaramba. Amaherezo abayikoresheje bose bendi zapu bajya mu bucamanza, nibyo wabonye byabaye mu Rwanda. Na kaga nawe ahubwo ewe
iherezo rye niryo ntegereje ariko sindibona hafi ahangaha icyo nzi ni uko abanyarwanda imana izabatabara kandi byose bizagira iherezo mbaye mpagarare aho ngaho Murakoze cyane aho rwose birumvikana cyane amakuru tugumya kubona rwose ibyo turimo kubona abagabo ba Kigali bazanye ibyo tubona n'ibyo babona urabizi neza ko ba basirikare bagera ku 100,000 bari 60,000 mu ntangiriro kuva bamaze kugera ku 100,000 bashyashya bamwe faciye hamagaye ngo bitabire urugamba bose barangije formation training barayirangije barapasinze niho bazamanuka na ziri na biriya bikoresho bishyashya kuko bari bose babonye training ku bikoresho bishyashya imbunda nshyashya ibifaru bishyashya indege nshyashya kandi barimo batozwa n'abanyamerika ababirigi abafaransa ibihugu byose byaramanutse uburyo bagiye kumanuka abana bafite training kandi bibitse ibikoresho ariko ikintu Kongo yibitseho cya mbere gikomeye ni ikirere intambara yo mu kirere abo mbona ko Kagame azatera kabiri kandi bimuzabibonesha amaso bivuga gutya abantu bagira ngo nayo twivugira ariko umunsi nyirizina nugera baca afite confidence aravuga ati njyewe nzavanaho Kagame yabimubwiye nta byo kujya kuvugira mu matamatama cyangwa mu matwi y'abandi baca yabibwiye Kagame straight gutya icyo nkundira abantu b'abagabo buriya Kagame we ni umuntu ukunda utugambo agakunda kubikira karitura ariko faci yayimubwiriye imbona nkubone ku karubanda ati njyewe wowe wa mugabo we niba udashaka gutuza ngo tubane njyewe nzakuvana ku butegetsi kuko n'abanyarwanda warabakandamije tumanuke turebe Burundi Burundi naho bagumye kubashotora cyane ariko Abarundi birasubiye inyuma muri 2015 Kagame ubwo yageragezaga gukora kudeta ngo agarureho ba Buyoya byumvikana ko yari akeneye ko i Burundi hayoborwa n'abatutsi ntimugatinye kubivuga kuri radio imwe twe ntabwo tuvuga imbwa mu mazina yazo yashaka kugira ngo avaneho bariya bahutu asubizeho ubutegetsi bw'abatutsi kugira ngo azabone breshe cyangwa azabone aho azanyura atera amajyepfo ya Kivu Sud Kivu ubona byamunaniye zari zitabara ntacyo zagezeho haramugora cyane kubera u Burundi udafite u Burundi ntabwo ushobora gukandira muri Sud Kivu byaramugoye cyane ariko akaba atara giving up turimo kubona yitoratoza ngo Abarundi batoza FDLR ngo Abarundi ngo batozanya turakaba n'ibikoresho ni uburyo ashaka kugira ngo atangizeho imirwano noneho yasibe yarasa na RDF n'iriya yo mu 23 ariko usibye ko nanabikora Abarundi bari tayari ibyo byagaragaye cyane ariko ikigaragara cy'umugabo ashaka kuzasiga akarere kari mu ntambara ikomeye ariko ukabona ko ibihugu byo mu karere nubwo mubona bicecetse si uko bitarimo kubona ibirimo bitambuka urabona ko umugabo baramuzi ubusazi bwe ahubwo yarimo aragenda bamurekera Felix ngo amubyinishe muzunga kugeza igihe azageraho rwose n'urugwiro we wenyine azarwivanamo nkuko Kagame tumuzi n'umunyabwoba watangiye kumva ko ziriya drone CH4 icyenda zageze muri Congo azi icyo bishatse kuvuga ko ziriya nizo za drone zakoreshwaga mu kwica ibyihebe kabuhariwe byo muri za Afghanistan cyangwa muri za Yemeni hariya murabi ni drone zishobora gutuma Kagame ari mu rugwiro ikagenda igatoranya Kagame wenyine ashobora gutuma irya drone Kagame ari muri cortege ikagenda ikavanamo we wenyine ni drone zifite precision ziteye ubwoba ahubwo bikwereka ko bari abasirikare bari abajenerali ntabwo bazongera kurara mu ngo zabo ni gutangaza ko bagiye kujya birarira ahantu muri za geto niko ndimo kubibona kuko paci intambara zabo bashyiraho ntabwo ari intambara izababaza abanyarwanda tudashobora kuzakoresha intambara iri high tech ku buryo bizagira impact kuri bariya abantu bakizigenza bayoboye ziriya ntambara akanya RDF M23 bari muri za masisi rucuro nibitangira bazayibona ziriya drone zizagenda zihitamo niba turi ushobora kujya mu kirere kamara amasaha 24-48 yitegereje kureba movement ngo baje kureba kiyongozi ninde hari ahantu faca azakubita afite intambara agiye kuzazana ku buryo bari abagabo ba Kigali uretse sinzi ntabwo twemo turabasabira yaca yambwiye ati Kagame
warante ariko ugiye kwiyahura undi ngo nzaza ariko ikigaragara cyo nuko byamuguye nabi kandi yamacisha abana bane Bwana Savio kugira ngo turebe ku kibazo cy'u Burundi ari naho tuza gusoreza noneho dufata umwanzuro dufatira conclusion tugira ubundi butumwa bwihariye uribuze gusigira abanyarwanda Urakoze cyane Bwana François. Ikibazo cy'u Burundi ni ikibazo kaga mu by'ukuri yinjiyemo cyane kandi abishaka kandi yashyizemo n'imbaraga nyinshi cyane. U Burundi urebye ibintu yakoze ashaka kwinjira mu Burundi, niba wibuka igihe yari naho yarahashyizemo amavunja arimo agenda ya teshije mu mutwe abarundi, ni inkuru nziza kiriho. Ni cya gihe wumvaga nanone yarimo kwishongora avuga ngo arihishe ngo hawuzi yari abaturage barapfa ngo ibintu yavugaga biri aho bidafite naho ari ibintu burya uvuga wenda ukaba wavuga niba bifite n'icyo bigutwaye. Ibibazo igihugu cy'u Rwanda gifite kuva icyo gihe cyari kinafite n'ubu kigifite ntabwo ari byo yigeze yitaho. Yitaye ku bibazo by'ahandi yabaga yateje nko mu Burundi, urumva, nibyo bintu yakomeje ashaka kugira ngo ahirike ubutegetsi bw'u Burundi. Wa mugani nibyo wavugaga yari afite imishinga yo kugira ngo azazane iriya nyakwigendera Buyoya, nabyo wenda sinabihakana. Noneho arangije ajya mu teganya bariya bantu z'aba uriya mu generali iyo mbare ngo bakore kudeta. Ibyo byose arega kaga ni uvuze ibintu bya kaga bimaze kuba ngira ngo hari ibindi bitabo byaho kiraho Bwana Savio kiraho hantu jyewe nari ndi i Kigali mu mwaka wa 2015 nakoreraga ahantu nakoreraga hari i Remera amabisi yose avuye i Bujumbura niho yashyikiraga ahantu nini cyane hari parking z'imodoka nini cyane ku buryo hari ahantu hahurirwa n'amamodoka menshi cyane baje ari ku bwinshi amabisi yose iwanjye niho hari aho bahuriraga bose barimo bahunga yagiye afata rezerite ubona ko nubwo abari abahutu bafashe ubutegetsi abatutsi nibo bari bakiri bakizigenza ku mafaranga ajyanye n'ubucuruzi nibo bari bakizigenza arabafasha arabashuka ngo nibaze i Kigali mu mezi atatu azaba yabashubije Bujumbura yabahaye ubutegetsi i Kigali ndibuka ko amahoteli yose yari yuzuye amaloji yose yuzuye inzu zo gukodesha zose zuzuye icyo gihe nayaga ngira abantu b'abakoloneli banyweraga baza kunywera iwanjye babaga binywera za kwaturo rwose inzoga zihenze cyane bizeye ko rwose mu mezi atatu bitarenze kuri New Year kwiyobona na 2015 ngo bazaba basubiyeyo ariko nkuru nziza w'umubiri bambara abwira ati amatora azaba mubyemera mutabyemera kandi kuko byarabaye bashobora kumetiriza Kagame na RDF yiwe burya bo hejuru batayo zigera kuri zingahe barazisya abandi bafatwa amateka bafungiwe mu mpimba abantu ntibajye bayivuga bya kintu cyo gushuka bari abatutsi b'i Burundi rezerite babandi batuye imyaka yose bayoboye bari abantu bakize bafite byose ubucuruzi amafaranga byari ibintu byabo akabashuka bakaza mu Rwanda nayo bafite bamwe batangiye kugurisha imodoka zabo ibyo bazanye byose hariya muri Kigali hageze aho n'itegeko ryo kuvuga ngo nta muntu wemewe kugura imodoka z'Abarundi barangije babajyana i Mahama reba imyaka ibaye ingahe imyaka ibaye 7 tekereza yabavanye muri comfort zone bari bibereyemo nubwo i Burundi yari yabaye kuri Burundi barabishoboye buri ntabwo byabaye nko mu Rwanda Burundi bari baragabanye 50-50 mu gisirikare presque 50 50-50 imyanya yose mu bucuruzi bari abatutsi gusa n'abafite amafaranga y'ibigugu ariko agira gutya arabashuka ngo agiye kubasubiza ubutegetsi bivana muri comfort zone aka kanya njya nibaza zari zitabara zakandiho byaranze kagura atari ikibazo kaga yahemukiye abatutsi i Burundi basaza imahama ahemukiye n'abamasisi buri munsi mbivuga ukuntu kagame afite gahunda yo kuzamarisha abatutsi kugira ngo yegere ku nyungu ze acuruze amabuye azamatsa ibihugu abanyamasisi nabo n'abanyamurenge
cyane cyane abanyamasisi buriya twabibabwiye cyane ko byanze bikunze Kagame azamarisha bariya Abatutsi we kugira ngo abikore nk'uko muri 1994 byagenze kuko we ashaka kugira ngo atangeho ibitambo bariya Abatutsi bo muri Kongo za Masisi narangiza we abibyazemo intambara izamugeza rubaye hariya gucukura ariko Felix yamubwiye ati ntabwo bizakunda nuko tudafite umwanya uhagije nanone ngo tuvuge kuri ibi bintu byose by'abantu yashutse ya niba Ugande wagerayo wagera i Bugande ukareba ibyabaye Bugande cya gihe cya uriya General Kayihura byose byose yabaga byose headquarter cyangwa se umushukanyi muri ako karere ushuka abantu bose akabavana mu byo bari barimo n'unyanya naho bari bageze bameze neza ni kaga nawe abo b'i Burundi urabavuze bo urabasobanuye ukuntu yabigenje kandi bari bameze neza i Bugande abari bameze neza bose yarabashutse kaga leta ye cyangwa se kari agatsiko ke ayoboresha kiriya gihugu cy'u Rwanda ishingiro y'iriya leta ye ni ikinyoma akoresha muri mu karere bikarenga bikagera yewe no muri aba bazungu bari aha ngaha bose abenshi bakoresheje amapenaliti muri icyo kinyoma cye iyo bamubona we yamaze kubona wa mugani ya tabulo doneri ayibonamo ko ari umwanya mwiza noneho gukoresha doctrine ze z'ikinyoma aho ishuri yigiyemo icyo kinyoma Bwana Francis nari kubeshya sindizi uburyo hari igihe tugira n'umwanya w'uburyo tuba tunaganira n'uriya ngo na profeseri Kambanda n'ubwo ndakubivuga cyane akavuga ku bintu bya kaga by'ikinyoma ntabwo ushaka kumenya ahantu y'igihe ikinyoma uriya muntu arabeshya cyane reba abanyamurenge niba ubyibuka neza cyane yashutse abanyamurenge abizeza ibitangaza muri cya gihe cya mbere ariko iherezo ryabyo ni uko yabavanye n'aho bari bari akabica akabamara urumva rero ahubwo abari bafite inka batunze banatunganiwe yageze n'aho noneho ageze aho akomeza gushaka kubashuka babeshya babyanze noneho bigeraho avuga ati ni mu byanga mwabyanga mwabiyemera mutagira ni hahandi tuzabikora arinda aho abavanye no mu byabo babatwikiye babishe akoresheje babandi yavanye Burundi nk'uko wari ubivuze muri kiriya bahimbye cyiswe Red Tabara abo ngabo barabica arabamara n'inka zabo barazimara no kubatwika barabatwikiye urumva noneho jya aha ngaha muri Masisi aho ngaho na za Rushyuraho hose M23 irimo kurwanya yahereye kuri Bankumu arabashuka abasore bari bimere neza bari bafite imyanya myiza bose nta muntu atashutse amubeshya amwizeza ibitangaza ese ibitangaza biriho byo kuvana aho wari uri n'uburyo n'uko wari umeze warangiza ugasigara noneho udafite n'inzara zo kwishima wambwira ko icyiza cyaba ari iki kuki wajya gukurikira umuntu wa mugani ngo ngo urakurikira umuyaga kandi ugata n'urwari wambaye byaba bikumara iki aho rero niho hantu nibaza rye mbitekereza nkavuga nti ngira ngo afite n'ibirozi ariko icyo nakubwira cyo nuko ibintu by'u Burundi ubwabyo bishobora kuba byamuviramo inoza yanyu kubera ko Abarundi bamukoreye ibintu nawe n'ubu ngubu atazapfa yibagiwe ngira ngo agerageza kugira ngo nabo azabateranye nako wabivuzeho nabo bafatanyije muri yase kugira ngo basubiranemo abiriya yakoze ku Bagande cya gihe cya za Kisangani buriya nibyo abatekereza kugira ngo abe yareba uko abavangavanga bateranye noneho bicane ni ibyo ngibyo kaga nta kindi doctrine afite niyo guteranya abantu akabicisha akabica kubera ko kwica nibyo bintu
avuga ko areba ariko igihe cye ni igihe kibaze cyane nakubwira ko kuri ubu ngubu abanyarwanda bakwiriye gushyira hamwe biriya wabonye bya Gasana uriya ambasaderi Gasana ari hamwe na Faki n'iriya delegasiyo bari kumwe ni ibikwereka ko abanyarwanda bose ubu ngubu basa naho barimo kubona ikibazo cy'akaga ko ari ikibazo kireba buri muntu wese umuntu wese ahari akwiriye dukwiriye kujya hamwe tugashakira igisubizo cyo kubona kaga yajya ku ruhande kandi nashimye iriya initiative ya kipe nyine yabo iyobowe na Professor Kambana kubera ko Bwana François dukwiriye kugira ubumwe twese tunaganira kubera ko na nyuma ya kaga igihugu cy'u Rwanda gikeneye François gikeneye Savio gikeneye abanyarwanda bose b'ingeri zose kubera ko iriya ni gakondo umwana uzaba ari hanze yajya ava hanze agataha mu Rwanda azi neza ko agiye usura abasaza n'abakecuru na gakondo ye akumva arishimye ariko ahandi tugomba kureba uburyo twese twanaganira ye iriya initiative narayikuze cyane ndavuga nti niba ari ibintu byatangiwe byo kugira ngo abantu bishyire hamwe baganire bashakira inzira imwe yo kugira ngo igihugu kizabone uburyo kiyoborwamo nyuma ya kaga ni ikintu twese cyo gukurikira tukacyumva tugakurikira iyo initiative tukareba turaganira dute niba ari ahantu twicare tuganire ariko kaga we aduhaye reka nkubwire Bwana France niba hari umuntu w'umuperezida weretse abanyarwanda ko mu by'ukuri ibyo twibeshya byose ari ubusa ni kaga uhereye kuri perezida Juvenal Habyarimana wabayeho abamwubatseho abo bose aho iherezo ryabyo bararibonye ubu ngubu agatsiko kubatse kuri kaga amaherezo nabo iherezo ntabwo navuga ngo iherezo ryabo ngo ntibararibona cyangwa bararitegereje bararibona bakwiriye kuba banaribona none se wambwira ko niba kaga yica buri umwe wese yica umututsi akica umuhutu akica umutwa we wenda ntanagaragara muri abo yica ariko abo mvuze babiri arabiye Habyarimana nawe niko yabigenje wambwiza ukuri ko abanyarwanda ibyo atari amasomo dukwiriye kwigiramo rero ndangiza wenda wavuze ngo niho twanasoreza ngiye navuga ngo iki ni igihe abanyarwanda dukwiriye kumenya ngo duhuriye ku bintu bibiri ibindi ubwoko waba bufite nicyo kintu twagombye kubanza tukavana no mu mitwe yacu tukajugunya ahantu tukagishyingura waba uri umututu ubututsi bwawe ntacyo bukumariye waba uri umuhutu ntacyo ubuhutu bwawe bukumariye ikintu twese duhuriyeho twagombye kureba ni kimwe ni u Rwanda n'abanyarwanda kuba turi abanyarwanda tukaba dufite u Rwanda igisigaye ni ugushyiraho ibintu byose twita ngo ni kirazira nturebe François ngo murebe muri ibyo bibiri navuze oya murebe nka François nk'umunyarwanda Savio nawe kimwe ku buryo aribyo bitwubaka igihugu tukagira amategeko twese tureba tuvuga ngo kiriya kirazira ntawe ugikoraho kiriya kirazira ugasanga u Rwanda ari u Rwanda umuntu wese yibonamo uwo ari we wese atitaye ku byo avuga atitaye ku byo icyo ari cyo ku buryo ari wo murage wanasigira n'abana n'abuzukuru uzasiga nabampagarira ngaho urakoze cyane Bwana murakoze cyane rwose nongere gushimire mu izina rya radiyo umwe nanjye nasoza nongera kuvuga ngo banyarwanda banyarwandakazi iki ni cyo gihe cyo kwitandukanya n'agatsiko kuko mu minsi iza hari byinshi bishobora guhinduka kandi namwe mwanya mubona ko birimo byihuta cyane twabibabwiye kugira ngo ni imikino twabibabwiye ngo ni ayacu turabizi ko mwayibonaga ariko nk'uko bayivuze ngo umwana murizi ntakizwa urutozi ibi ni byo bigiye kubabaho kandi muzabibonesha amaso kandi nk'uko nyabona kubivuga
ngo buri mu jenerali wese agira intambara ya nyuma yayitsinda akaba marishari yayitsindwa agapfukama kandi nongere mbisubiremo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR twongeremo n'izo ntore dufitanye urubanza iki kintu bajye bakibuka kandi byange bitinde bitebuke ibi bintu bizaba murakoze mwe kumwe nanjye François Mutuyimungu nongere nshimire bwana Savio twabanye nshimire n'abatekinisiye ku buhanga bw'ibyuma naho ubutaha ibiganiro bya radio umwe nakadashira.